hari ngiye bamujyanaga ariko twagize kubona tukabona aragarutse bintu dufite haha mu karete ubwo bunago duhagaze bwuma turi kujijinga yo bunago turiho eh nawe urabona ko tuhuzagurika urumva uyu muntu atuye bamufata bakamufunga haca mu minsi ibiri bakongera bakamufungura ntumenye ngo yaje ate ubwo nuko tumutwaye tumutunze icy'abaturage basaba nuko Kazungu yaburanishijwe mu ruhame kuko ibyo yakoze ari byaha ndenga kamere icyo dusaba rero nk'abaturage turasaba ko uwo muntu aza akagaragara imbere y'abaturage nk'uko uyu munsi bavuze ngo ni umunsi w'inteko noneho abaturage bakamubaza bati bakagenda bamushinja ibyo bagiye yenda bamubonaho nabwo urumva nuko abantu ubwo bamutesheje bateye amabuye uyu Kazungu yicaga abantu nabi cyane ubwo yabaga amajije kuba yabafata akabajyana iwe atari ku gato yariko yamara kubagezayo igikorwa bari bagiye gukora kigahinduka ibindi bintu ndetse bigaza gutuma benshi bahatakariza ubuzima yakomeje kugenda avugwa ndetse agarukwa mu matwi y'abatari bakeye yewe abafite ubwenge kuva ku mwana wese wabasha kumva iby'iyi nkuru yifata ku munwa ndetse ayoberwa ibyihishe inyuma muri iyi nkuru ku buryo ubusesenguzi n'ibindi bitandukanye byakomeje kugenda bivugwa ari byinshi cyane kugeza ubwo hakibazwa etse iki kizima kihishe inyuma y'ibi bintu byose aho bamwe bakomeje kugenda bihuza n'uko Kazungu yaba ibikorwa atari bikoraga wenyine cyane ko bivuga ko imwe mu mirambo yose hasanzwe mu itari ifite ibice bimwe na bingi bikeka ko ngo yari afite isoko ndetse yaba ayigurisha akibaza rero uburyo yaba ayigurisha ari umwe cyangwa se uburyo yaba abasha kubyikoranamo bivuze ko hashobora kuzamo n'igikundi n'igikampani kinini cyangishaho kuba gikiza kuba gihuriranye n'ibi byose Kazungu akomeza kugenda ashinjwa uyu mugabo ashobora kuba ibintu yakoze hihishemo n'andi banga n'abandi bantu banyuranye igihe yifashisha mu buryo bugaragarira amaso ya buri umwe wese ugerageje kwinjira muri iki kibazo kugeza kuri uyu munsi ikibazo cy'inguturu wese yakibaza byagenze gute kugira ngo uyu mugabo w'ikanombe yica abantu abahambe mu nzu ye bigere kuri kariya kageni nta muntu urabasha kumenya byinshi bitandukanye kuri iyi ngingo ushobora kwibaza icyo kibazo ugahabwa igisubizo gisa neza n'icyo wakuye mu makuru wumvisha handi bwa mbere ariko reka umbwire ko ibyo ugiye kumva nona kuri Kigali Magic TV binyuranye n'ibyo wumvisha ndetse n'umusesenguzi ubujyanye n'amakuru mamo akomeza kugenda aturuka ahabereye icyaha ndetse n'abandi basesenguzi batandukanye bagashyira ijwi ryabo kuri ibi bintu kwica yarenza agahora icye igitaka ryari ribitse mu nzu uko amara kwica umwe akarenza itaka haza undi gutyo kubagerekeranye yego hanyuma ikindi wabyesura agateramo imiti ituma atanuka icyo nicyo umuntu ubwiyo mbivuze ni ukuvuga ngo imiti yayikuraga he hanyuma ikindi ni iki twibazaga cyane ku kintu cyaho hari ingingo abo bantu badafite yarafite isoko ryazo zajyaga he kandi ntabwo wagira isoko uri umwe hanyuma yajyaga abona abahungu barangiza kaminuza agahita agura imodoka nziza ebyiri akaba afite inzu eshatu yarangiza akunda ku ishuri nuko so rero muri make kuri dosiye ya Kazungu uko igomba kuzarangira nkuko twateraga imetero no mu zindi zaje kuko ikiriho kiba kigomba gusesengura Kazungu muri iriya dosiye nagaragara ari umwe uyu rudore agaragaye ari umwe akarabyemerera agafungwa kuko yemeye ko yishe agafungwa cyangwa se agashaka kurwanya inzego mbese bikaguma kuri we wenyine hazaba arimo akandi kaboko karemereye nibibamo transparence na justice iriya dosiye nibibamo transparence na justice iriya dosiye ya Kazungu ntizajya munsi y'abantu icumi yenkurikije rwose nka nk'ubu ngiye mbitekereje umunani nababona bagomba kuba bagaragara mu rukiko umunani ndi kuba bikoma erega no kumufunga ngiye nakubwiye ko ntago byaba bihagije kuko deja kuba byemera abyiyemerera ashaka kumufunga ahubwo reka akantu navuze ubushize n'ubu narigiye nihuse cyane ku mugoroba wa tariki ya 5/2023 urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB rwataye muri yumba umugabo ukekwa ko kwica abantu akabashyingura mu nzu yakodesha giherereye mu karere ka Kicukiro ni mu murenge wa Kanombe akagari ka Busanza niho mu mudugudu wa Gishikiri ni umugabo uri mu kigero cy'imyaka 34 y'ubukure yabaga wenyine ntibizwi niba afite umugore cyangwa se niba atamufite akimara gufatwa amakuru avuga ko yemeye ko yari amaze kwica abakobwa bagera kuri 6 ariko ubuyobozi bw'umujyi wa Kigali bugaragaza ko iyi mibare imaze kwiyongera uyu musore yari yaracukuye muri iyo nzu itaka
arirunda imbere kugira ngo rizajye ribatwikira mu gihe azaba arangije kubica cyangwa se mu gihe amajije kubamaramo mwuka agahita abikora gutyo. Bega muri make ushobora kwibaza ati byagenze gute nyirizina kugira ngo ibintu bibashe kuba byajya mu bikorwa ndetse habashe kuba hamenyekana amakuru ibi bintu bimaje kugera iwa Ndabaga. Umunyamabanga nshingwa yo kwa kagari ka Busanza Bizimana Emmanuel yavuze ko iyo nzu yari ayirimo koko yari ayimazemo amezi arindwi atarayishyura bituma ubuyobozi bw'akagari bujyayo bugiye kumusohora kuwa gatanu nzeri na 23. Ati kuko yari yaranze kuva mu nzu y'uwo muturage nagiye iyo ngiye kumusohora ashaka kundwanya ariko turamufata namubwiye ko icyo nshaka ari uko umuturage yabona inzu ye ariko najya kwinjira hariya yari yaratabye abantu akambwira ko habayo inzoka ishobora kunjya ko ngomba kwitonda cyane. Nizeyimana yavuze ko bamusohoye muri iyo nzu ariko nk'umuntu watutse ubuyobozi ntibyarangiriraho bahamagara imodoka bamujyana ku kagari bamukorera raporo bahita bamujyana kuri polisi. Ati ariko mbere ngiye kumwinjizamo nabonye asa n'ufite ikibazo arahungabana cyane arananirana. Ati nimumbabarire cyane uko bona afite ikibazo kihishe nyuma yo nyuma namujyanye kuri polisi mukurikiranyeho kuba yashatse kundwanya. Nizeyimana avuga ko Kazungu amaze kugera kuri polisi yabwiye inzego z'umutekano ko iriya nzu yabagamo yagiciragamo abantu akabashyira mu kazu kegereye iyo nini bituma bahita bajya kureba. Birumvikana cyane akimara kugera kuri polisi nk'uko uyu muyobozi yakomeje kugenda bisobanura byagaragaraga nk'aho afite ikibazo cyangwa se yagize ubwoba bwinshi ndetse bigaragara ko bishobora kuba hari ikintu kiri kumukubita mu mutima ndetse cyatumye abasha kuba yakivamo. Nk'uko bigaragara yagize ati bahise bahamagara bati ngwino twereke kwa Kazungu tuje dusanga koko abo bantu yabatabyemo. Abaturage batandukanye bagane n'ibitangazamakuru binyuranye bagaragaje ko uyu musore wari umaze umwaka urenga kodeshaho ubusanzwe yabyukaga bakabona agenda gusa muri weekend agakina n'abana baho ku buryo byari bigoye kumenya amakuru amwerekeyeho. Gusa ngo yajyagaza n'abakobwa ariko ntibamenye irengero ryabo niba batashye cyangwa baharaye burundu rimwe na rimwe bakumva ari gusambana bisanzwe. Ngo hari n'umuhungu yakundaga kuhazana basa cyane rwose abaturage bakeka ko nawe yamwishe kuko nibari bakimuca iryera. Hari umugore wavuze ko ubwo kari ku cyumweru babonye Kazungu ari kumwe n'undi mukobwa batahanye bakeka ko ari muri abo ngabo yishe kuko nawe batigeze bamuca iryera nyuma y'ibyo gihe. Ati ni agakobwa kari gato duhura agafashe ukuboko agakobwa kari gafite imisatsi myinshi pe. Ikindi nuko ngo abo bakobwa bose bazaga gusura uyu musore batarabo muri ibyo bice kuko kugeza uyu munsi na muryango urataka ko wabuze umuntu bigaragara yuko uyu mugabo abantu yicaga yabaturukanaga kuri. Nizeyimana yavuze ko nyuma yo gucukumbura mu mapuro babonye kwa Kazungu yari afite ishuri mu murenge wa Kimironko mu kagari ka Nyagatovu ahazwi nko Kanyabisindu ariko iryo shuri yari ryarafunzwe imiryango. Ati twarebye mu byangombwa dukurikiranye twumva ko yari afite ishuri kandi nta kandi kazi twari tuzi ko yagiraga ibindi bijyanye n'aho avuka ntibiramenyekana. Amakuru yarakimara gutangwa kuri icyo gihe ndetse agaruka yuko Kazungu bishobora kuba bitaramenyekane ibyerekeye n'imyirondoro ye ndetse n'ibindi binyuranye byaba bigaragaza aho akomoka. Kugeza kuri uyu munota amakuru mashyashya hari nuko bikekwa ko uyu mugabo yaba yararerewe ahazwi nko kwa Rwahama. Yego ushobora kuba uhazi cyane kwa Rwahama abantu benshi barahazi ariko se Kazungu yabahuriye hehe no kuri uyu musirikare ukomeye witwa Rwahama va byinshi kuri aha ngaha ndagaruka mu kanya. Ngira ngo muri iki gihugu nta muntu n'uyu n'umwe utazi ahantu bajya bavangwa ni kwa Rwahama cyane cyane ku bantu bakoresha umuhanda wa Nyabugogo Kimironko. Iyo ugeze hari Iremera rwose hari inyubako nziza cyane nini bavuga ngo ni kwa Rwahama ndetse niyo abantu bahageze akenshi imodoka ziraparika kuko hari icyapa kizwi nyine hari rinye umuntu aragira agahagarara ati nge ndahagarara kwa Rwahama. Ni inyubako rero yubatswe n'uyu mugabo Rwahama Jackson Mutabazi ubu ngubu uri ku ipeti rya colonel n'umusirikare ukomeye cyane kuko iriya nyubako yubatswe mu mwaka w'1995. Ni inyubako yubatswe kera cyane kandi ni inyubako ikomeye
yatwaye amafaranga menshi wabarira mu mamiliyari. Mbanza kumva inkuru yavugaga yuko uyu Rwahama Jackson cyase Colonel Rwahama Jackson Mutabazi ariwe papa wa Kazungu Dennis. Niko inkuru yavugaga. Inkuru yavugaga ngo Kazungu Dennis ni umwana wa Rwahama Jackson Mutabazi. Nimvuga Rwahama uhita wumva inyubako ikomeye cyane mu mujyi wa Kigali bajya bita ngo ni kwa Rwahama. Agusa muri comment hari umuntu wayisuza aravuga ati uhitubeshya. Uwo mwana Kazungu twariganye muri primaire hari ya Iremera ngongo isigaye yitwa St Paul International School murayiza hani herereye hano muri Kigali ku bantu bahakoresha. Ati rero uwo mwana Kazungu twariganye atari ko twigana nubundi yari umugome ukomeye cyane. Ati ndetse n'igihe kigize kugerageza mu gisirikare gusa ngo uko yari mutoya aza kukivamo. Ati nuko rero amaze kuva mu gisirikare uwitwa Jackson cyase Rwahama Jackson aza kumwadabuta nyine amurira nk'umwana we. Ngayo nguko burya wa musirio kira Kazungu Dennis yarezwe na Rwahama Jackson Mutabazi. Nituvuga Rwahama kugira ngo uhamenye ute wumva ino nyubako iri Kigali bita ngo ni kwa Rwahama. Amakuru akomeje kugenda agaragara ari menshi mu by'ukuri siriyo kira wacu Kazungu Dennis afite ahahuriye n'umukoloneli witwa Rwahama Jackson. Gusa siwe wamutumye ntabwo ari wowe wamutumye rwose